Ndongera ndabasuhuje cyane mwese mukurikira Umuririmbyi Gatatu TV aho muherereye hose ku mugabane wa Afurika, umugabane w'Uburayi, umugabane wa Aziya ndetse n'umugabane wa Amerika. Aho muherereye hose rero tubashimire cyane ko mukurikirana video zacu, mukurikirana ibyiza tugenda tubagezaho. Nk'uko mubimenyereye rero, Umuririmbyi Gatatu TV tugendagenda mu gihugu hose hatandukanye, tugenda twegera abakozi b'Imana, abaririmbyi, abahanuzi, abavugabutumwa ndetse abantu bafite ubuhamya bukomeye cyane n'abana bakiri batoya bafite impano zishobora kubateza imbere mu mirimo yabo. Uyu munsi rero twagendereye intara y'Iburasirazuba mu karere ka Kayonza, aho twakoze urugendo tujya gushaka umwana mumenyereye cyane ku ma televiziyo cyangwa andi macano agiye atandukanye, ufite impano zigiye zitandukanye, harimo gutera amasiporo, harimo gukoresha mashini computer. Nubwo wamureba uko angana ni muto cyane, ariko afite ubuhanga budasanzwe mu byo akora. Mbararikiye rero kudukurikirana cyane kugira ngo muze kuryoherwa n'ibyiza uyu mwana dufitiye. Akatinze nk'uko mubibona rero, nakomeje kubibaganiriza cyane mbabwira ahantu twatembereye mu ntara y'Iburasirazuba. Turi kumwe na Sande. Bite Sande? Ni byiza. Amakuru se? Ni meza. Iminsi ibaye myinshi. Barambwiye ngo uri umusitari, ngo ibintu by'amasiporo urebaho ngo ni ako kanya. Ndagerageza. Ni ukugerageza, ngende mwarimu ndakurenze. Urandenze ko sindakubona uzitera ariko basanga. Ntabwo urambona ariko ndenze ba Buruseli ujya wumva n'abandi bagiye batandukanye. Urambeshya. Ya migeri abadomiye nujya ureba mu mateleviziyo njye ndi mubi cyane. Uri kumbeshya. Ariko ntacyo ubwo nyine urandusha. Aha, reka rero mbabwire ngo mwese turabakunda cyane aho muri hatandukanye. Nk'uko mubireba nyine turi kumwe na Sande. Mu kanya gatoya turakurikirana bimwe mu buhanga uyu mwana azwiho, nk'uko mujya mumukurikirana kuri channel zigiye zitandukanye, abamukurikirana ku Rugendo TV aho muri hose namwe tubasuhuze cyane kandi tubashimire ko namwe mukurikirana Urugendo TV, ni abantu bacu nk'uko natwe turi ababo. Rero uyu Sande turi kumwe ni umwana ufite impano zitandukanye. Barambwiye ngo zimashini cyane ngo kurenza na babahaka, nanjye ngo wampakinga duhagararanye. Wahaze. Ibintu byose ni ukugerageza. Bivuga ureba hariya abantu babibone ko utabeshya. Oya, simbeshya, ibintu byose ni ukugerageza. Ibintu byose ni ukugerageza. Ni akahe gashya rero umfitiye uyu munsi cyangwa ufitiye abantu badukurikiranye hariya? Agashya mbafitiye nyine kubera ko nyine maze igihe kinini nakora siporo, icy'inyuma cyo ndacyakibuka n'icy'imbere nyine nge nibyo nibuka, ngiye kongera nihugure. Ni ukwihugura mbese. Urumva ko wasubiye inyuma, nta myitozo wahuye nayo, nta siporo wigeze ukora nk'umusiporutifu. Ubundi umusiporutifu ahora muri siporo. Ubu ugiye kunyereka rero nanjye mpite nkwereka. Njyewe ndenga bya bipangu na gereza sinjya nzigeramo, ngeramo nkaba ndayirenze. Urambeshya. Urambeshya. Rwose icy'inyuma ndi mubi cyane. Nzamuka nk'uko ujya ubona abaruburi bazamuka. Nta kibazo nabibereka rwose. Aha, yes. Rero kansabe kameramani amutwereke neza adukorere izo siporo. Dore iya mbere nibuka ni iyi ngiyi. Iyi niyo nibuka, ibindi ndi kugenda mbyibagirwa ariko ntacyo nyine. Ibi ngibi byo abantu benshi barabikora kugira gutya. Ubwo urumva iyo watangiye nanjye nabikora. Ambwiye ko ubizi. Eh? Ngaha nanjye nawe nyemeza. Kugira gutya nanjye nabikora. Oya. Ndagira ngo rero nk'uko mudukurikirana ku Muririmbyi Gatatu TV muri hirya no hino, mu kanya ndaza kubegereza Sande. Hari bimwe mu bintu azi cyane, harimo mashini computer. Turaza gukurikirana ubuhanga budasanzwe ufite kuri mashini computer. Uriteguye se? Nditegura. Ah. Hari ikintu kidasanzwe uri buze kwereka abantu badukurikiye. Aha, nk'ikintu ngiye nabereka. Ne hari abantu bataba bazi imashini nyine, ngo babigenza gutya, wohereza filime gutya. Nabyo Vuga ureba no muri kamera kugira ngo bakurebe cyane. Batabona ko mbeshya, ariko ntabwo mbeshya. Iyo ubundi umuntu ubeshya aba areba inyuma cyane kugira ngo batamureba mu maso. Nyine mashini ubundi, ngewe ikintu nabereka ni ukuntu iyo ugiye kohereza filime ahantu unyura, iyo ugiye gufungura mashini ahantu unyura kugira nyine ubone ibintu byose. Aha ndagira ngo duhe kuri iyo projet rero. Nk'umuntu w'umuhanga, byanga bikunda ibintu byose uba ubizi kuri mashini computer. Tubwire, ucanye mashini computer ikaka, yamara kwaka, kugira ngo wohereze uwo muntu ikintu agusabye, bikorwa mu yihe nzira? Ahantu bikorwa nyine, uragenda kuri window ya mashini nyine, ahantu haba hagaragara ama external, ama flash nyine, ukareba icyo kintu ashaka kumuha, wakibonamo ukakijyaho, ugafata souris. Ariko nuko nta mashini, ariko nanabibereka nta kibazo. Nabyo uraza kubitwereka. Ukagenda ugakirikaho, ugakirika kuri souris. Intoki ziba zimeze gutya kuri souris, uru rutoki nirwo ukirikisha. Uru. Ubundi ukagikirikaho, wamara kugikirikaho icyo kintu ashaka, yabona ari cyo, ukagenda ugakandisha nanone uru rutoki hirya, bakwereka ibintu byinshi. Ubundi ukajya ahantu handitse ngo "send to", urumva, ukajya kuri "send to", ubundi bagahita bakwereka inzira imeze gutya, ukamanuka kuko flash ye iba iri hasi. Warangiza ukayemezaho icyo kintu Iyo kikajya. iri hasi iba Ni yitwa ngo iki? ukugikopi. Kugira ngo wenda nk'abantu badukurikiye, byanga bikunda haba hari ibintu byinshi ushobora gushyiramo flash eshatu cyangwa amadisike. Iyo harimo ya madisike, ya flash iboneka gute? Nyine ama flash bigusaba kuba arimo uyazi. Hari igihe iza yanditseho I, hari igihe iza yanditseho F, hari igihe iza yanditseho G, hari n'igihe iza yanditseho M. Bigusaba kuba izo ngizo ziba zirimo bwa mbere uba uzizi, kuko aba ari menshi. Uba uzi ngo iyi ni F, iyi ni I, iyi ngiyi ni M. Iyo ngiyo ushyizemo, noneho hari igihe bakuzanira yitwa G nyine, niko wabireba. Ya, usibye iyo projet yo kuba uzi kuri mashini yo gusendinga video, uyikura ku mashini uyiha undi muntu, hari indi projet kuri mashini uzi? Ndayizi ariko ntabwo ndakiga neza. Ubundi nge hari n'igihe nkora non stop. Ujya uba umuntu w'umu DJ ku buryo dushaka kugutumira ahantu twagiye mu gisope, mu muhuro kabisa, ukadushyushya abantu? Nabashyushya cyane rwose. Ibintu by'aba DJ urabizi, ujya ubikoraho? Ndabizi. Aha, tubwire naho nyine uburyo ubikora, Uburyo mbikora se? Kereka uri ku mashini. Byangora kereka mfite imashini pe, singiye kubeshya. Ubundi bakuzi kuri he zina? Byanga bikunda muri karitsiye urazwi, bakwita DJ nde? Njyewe ubundi ntago ari rirerire, n'ubundi ni DJ Sande nk'izina ryanjye. Ni wowe DJ Sande bajya bavuga? Ni njyewe. Okay. Ya, nkuko mubireba rero cyane mudukurikiye ku Muririmbyi Gatatu TV muri hirya no hino, uyu ni Sande turi kumwe. Murumva yuko afite ubwenge bwinshi cyane. Ndagira ngo muze gukurikirana cyane mu kiganiro cya kabiri, turaza kureba ubu buhanga, ubu bumenyi uyu mwana yabukuye hehe. Mbararikire rero kuza kudukurikirana ku Muririmbyi Gatatu TV. Ciao ciao.